Mumeze mute bantu wanje nizere ko mumeze neza aho muri hose guys. So ndagira ngo duhurira hangaha tuganire kuko ibi ni ibintu bikomeye cyane. Nuko ngo nkuko mubiza abanyarwanda tukunda kuvuga ngo icyambere ni amakuru. Ariko uyu munsi noneho icyambere ni amakuru avanze n'ibimenyetso simusiga. Ibyo bimenyetso ni ibihe? Nibyo tujye kwirebera muri aka kanya. Nkuko mubizi Titi Brown amaze hafi umwaka urenga nuvuga ngo hafa imyaka ibiri afungiye I Madrid azira icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa akamutera inda. Siko twese tubizi nkuko tubyibuka Titi Brown yatawe muri yombi mu kwezi kwa 11 mu matariki abanza y'ukwezi kwa 11 muri 2021. So nuvuga ngo imyaka ibiri yari igiye kuzura cyangwa se igiye kuzura. So nkuko mubizi urubanza rwa Titi Brown ni rwo rubanza njyewe nzi mu mutwe wanjye rwagiye rusubikwa ku mpamvu zidasobanutse neza inshuro nyinshi. Ndetse aho mvugira ahangaha rwose rumaze gusubikwa hafi inshuro eshanu mu gihe kingana n'umwaka umwe n'amezi makeya. Ibyo bintu ntabwo bisobanutse ariko sereka turebe. Impamvu rwagiye rusubikwa ni ukubera iki? Kenshi cyane twabwirwaga yuko impamvu rwasubikoga ari uko hari ibimenyetso byabitegerejwe kugira ngo uwitwa Titi Brown icyaha kimuhame afungwe cyangwa se agirwe umwere burundu arekurwe. Ibyo bimenyetso twarabitegereje birategerezwa kugeza umunsi ibyo bimenyetso byagiye hanze. Ibyo bimenyetso ni ibihe? Iyo ushinje umuntu gusambanya umukobwa akamutera inda ikimenyetso simusiga. Dushimira na leta yacu ko noneho dusigaye dufite ubushobozi bwo guprovinga neza dukoresheje iyo bita DNA. No gupima DNA y'umwana na papa we ubundi bagakompara ntuzabeshye siyanse ntiyakubeshye. Ntushobora kuyihakana. Nicyo niyo technology udashobora guhakana. Iyo bita paternity test ushingiye kuri DNA cyangwa se ADN. Ntushobora kwihakana. Urumva? Ntibishoboka. Ntabwo ushobora guca hirya ngo ucabiranye. Ntibishoboka. Wabeshya ibindi ukavuga ati uyu mwana ntago dusa uyu mwana cyangwa se ngo turasa intoki ngo musa ku maguru ku nzara ibiki byose cyangwa se ntago dusa ngo uyu mwana ngo murasa mama akamugushyiraho akagira gute akavuga ati uyu ni uwawe si uwawe ibya bindi byose twirirwamo ariko ADN ntabwo ushobora kwihakana nta nubwo ushobora kwibeshya kuko n'uturemangingo mu kinyarwanda nicyo bita uturemangingo tugize umubiri w'umuntu. Uturemangingo tutangira twubaka a human being body abize biology murabizi murabisobanukiwe ntabwo ushobora kuba wabihakana. Nuvuga ngo umwana wawe cyangwa se uretse n'umwana wawe umuntu wese mufitanye isano iyo bageze kuri ADN bam barabikwereka ni ikintu udashobora guhakana. Aha umuntu mufitanye isano ADN ntabwo ishobora kukutenguha irabikwereka ijana ku ijana accuracy. So reka tube bya bimenyetso rero nkuko mubibona iyi ni official report si musiga cyangwa se forensic examination report yo ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu 2023 I Kigali. Ngira ngo abaza kubona umwanya barayisoma neza bayimanuke. Ikaba ari raporo y'ibizami byakozwe kuri ADN cyangwa se DNA test bashaka guprovinga yuko cyangwa se kureba ko koko Titi Brown ari we se wo mwana. Iki cyari kimenyetso simusiga cyata gisiba ikintu cyitwa ibintu byabiri byose bidasobanutse. Titi Brown tujye kureba ko atari wowe papa w'uyu mwana. Twihuse ngira ngo abaze gusoma murayisoma mu muyisomere twihuse turajya kuri conclusion niyo nshaka ko ntabyo gutinda hirya ntabyo gutinda hino. Conclusion iravuga iki? Conclusion iravuga iki? Conclusion iravuga ngo no DNA profile suitable for comparison purpose in paternity testing was obtained from red muscle swab collected from aborted fetus. Amazina yo muyisomere reka kujya byumvikane neza tubisobanure mu kinyarwanda.
konkiri ziravuga ngo test yakozwe na DNA mu gupima nimba tsieri cyangwa se Titi Brown ari papa w'umwana na DNA yigeze ibonwa ya Titi Brown yuko ari se w'umwana nduvuga ngo DNA y'umwana na hanu namwe ihuriye na DNA profile ya Titi Brown nukuvuga ngo nabantu babiri bari difela batandukanye badafite nantu bahuriye muri aya mu mateka y'isi mu magambo make nta buryo nabumwe Titi Brown ari papa w'uyu mwana kuko DNA ntigibeye DNA y'umwana nahani huriye na DNA ukuntu DNA y'umwana yubatse nahani huriye na DNA y'umuntu bita Titi Brown ahubwo barakomeza bakaba ati DNA y'umwana basanze ahubwo ihuye na DNA koko ya mama we kuko nubundi niwe mama we byo birumvikana hani hahandi mama wewe iyo nda ntagashaka kuyihakana iyo nda kabisa ko ari niye pe ariko iyo nda ntagariye Titi Brown kuko DNA ya Titi Brown na hani huriye na DNA y'umwana reka da ahubwo DNA y'umwana yo ihuye ni ya mama we noneho bakarangiza bavuga ngo therefore ati izindi samples zaba submitted kugira ngo zabifada comparison bishatse kuvuga ngo izo samples zarabitswe kugira ngo uwitwa mama we nashaka kumenya neza se w'umwana bazazikoresha ariko se w'umwana bazamushakira handi wo ntaga ari Titi Brown nukuvuga ngo se w'umwana arahari ariko se w'umwana ntaga ari Titi Brown nubwo ngo Titi Brown amaze imyaka ibiri almost imyaka ibiri arimo kuzira ikintu atakoze cyakozwe n'undi muntu ahubwo umuntu bagomba kujya kumushaka kuko uwo muntu ntaga ari Titi Brown ni bya bintu bya cyakigana tukomba dukunda kureba akakubwira ati Titi ubundi wabaga kuye kuvuga Titi Brown mu rukiko you are not the father you are not the father nta guri papa so kuki urubanza rwa Titi Brown nyuma yuko ibi bimenyetso bigaragaye rwongera rugasubizwa inyuma haba sari umuntu urimo kuvuga ati yababa we nago twabyemera ibimenyetso we n'ukuntu ugikinga nashakaga ngo basi kikumemo kikomeze kibabara ariko nakundi nubwo ibimenyetso byagaragaje ko Titi Brown you are not the father Titi Brown agumemo nakundi so guys ngo kuko ibintu bihagaze Titi Brown imyaka ibiri almost ibimenyetso bikavuga ati DNA ya Titi Brown ni umwana nta hantu hamwe bihuriye so Titi Brown you're not the father ibyo bavuga ngo agakanya sinzi wakwibaza ati se bimeze bite why Titi Brown akiri hari bikakuyobera umukobwa rero baravuga ati twatanze ati samples za DNA ziracyahari z'umwana nizanyina rero n'ukuzakompara n'abandi bantu ahubwo umukobwa zibuka abandi bantu bajye gukompara kugira ngo bazarebe uwakoze icyo cyaha ariko wakoze icyo cyaha ntagari Titi Brown ngira ngo ibimenyetso birabigaragaza ngayo nguko